reka nongere mbahe ikaze mu biganiro byacu nk'uko mwabibonye rero izina rya radiyo yacu rikaba ririmo rihinduka. Iyi ni radiyo iteme, radiyo izajya ikomeza kubagezaho ibiganiro byanyu nk'uko bisanzwe, gahunda ntabwo ihinduka, ariko ku izina rya radiyo nk'uko tuzabamenyesha mu buryo yenda busanzwe butari mu buryo budasanzwe nk'ubu ngubu. Iyi radiyo yacu ikaba yahinduye izina, ndetse ubundi ntabwo hari izina rya radiyo ariko hari izina ry'ikiganiro. Uyu munsi ikiganiro cya mwari musanzwe mukurikirana buri cyumweru ku wa kane, ariko noneho ubu iyi radiyo izagira ibiganiro bitandukanye. Nicyo kiganiro uyu munsi kizanakomeza ku munsi wo ku wa kane nk'uko bisanzwe, keretse habaye izindi mpinduka nazo kandi tuzabanza kubamenyera. Reka rero ntabatindiye kuko nababwiye ko ari ikiganiro kidasanzwe ndetse kitari bumare umwanya munini cyane, ariko kitari gutegereza ku wa kane yenda kubera impinduka n'ibintu byagiye bibera mu gihugu cyacu. Bimwe byavugiwe mu kiganiro mbwirwaruhame cyagizwe na Kagame ku murongo wa Skype niba ko nabyita, cyangwa se kuri interinete, aho yahuje abanyamakuru agasubiza ibibazo icumi byamubajijwe. Muri ibyo bibazo rero harimo birindwi byose byabajijwe byari ibibazo yabajijwe mu rurimi rw'icyongereza. Wakwibaza uti se kuki abamubazaho abanyamahanga twumvisemo bari babiri, ubwo ndavuga abanyamahanga ariko b'abazungu bari babiri cyangwa se batatu, kuki ahubwo ibibazo by'ikinyarwanda bingana n'umubare w'abo banyamahanga bari mu itangazamakuru cyangwa se bari baje muri cya ikiganiro mbwirwa ruhame. Ibi ni ibintu tutari butindeho cyane, ariko nabyo ntabwo twabicaho uko gusa. Kubona umukuru w'igihugu wiyita umukuru w'igihugu nyuma y'amezi angana nk'ayo tuzi yihishe, noneho yajya kuza agakora ikiganiro mbwirwa ruhame, yarangiza akabivuga byose mu cyongereza. Ikibazo cya mbere, noneho reka twe kuva mu cyongereza, ikibazo cya mbere kikaza kivuga mu cyongereza. Cya mbere si n'icya gatatu, si icya kane. Ikibazo cya mbere cyabajijwe mu rurimi rw'icyongereza, icya kabiri mu cyongereza, icya gatatu mu cyongereza, icya kane cyavuzwe na RBN, nicyo cyagerageje cyavuzwe mu kinyarwanda, icya gatanu mu cyongereza, icya gatandatu mu cyongereza, icya karindwi aza kongera kuvuga ikinyarwanda, yewe ndetse n'icya nyuma cya cumi mvuga yari inyongezo, yari yamaze gusezera. Ni ukuvuga ngo ibibazo bibiri byonyine nibyo yagomba kuba yashubije mu kinyarwanda. Wakwibaza ati se arabwira nde? Ese byaba bikwereka ahubwo impamvu yaje no kuvuga kuri impamvu yatumye yaje mu biganiro mbwirwaruhame? Yenda se ni mesaje yatangaga ntabwo ari iy'abanyarwanda, kwari ukwifotoza ajya kubwira abantu b'abanyamahanga bavuga ururimi yahisemo gusubizamo? Yaba se nk'uko bamwe babivuga bati yari yaje gusubiza ko atapfuye, kubera ko abantu benshi koko bavugaga ko ashobora kuba ubuzima bwe bumeze nabi cyane, uretse ko nabwo izo mpungenge atazivanyeho kuba bashoboye kubona videwo. Nabwo ubwabyo iriya foto ntiyerekanaga ko ubuzima bwe bumeze neza cyane, uretse ko benshi bavugaga ko bishobora kuba ari ibiterwa na depression, kubera yuko ahangayikishijwe no kuba atagisohoka mu gihugu. Kuri we ngo biriya bikaba birutwa na gereza. Ariko nsubire kuri icyo kintu, mu bibazo 10 harimo kimwe cy'inyongeza umunyamakuru we yihereye umunyamakuru, baba bamaze kuvuga ko bafunze ikiganiro cyabo byose birindwi bikaba byari mu rurimi rw'amahanga, ariko noneho by'umwihariko akaba aribyo byagiye bitangirwaho. Iki ni ikibazo gikomeye cyane mu gihugu. Hari umuntu wanyandikiye ambwira ati nabuze Twitter aho umuyobozi yakomeza kubwira abanyarwanda ngo n'abayobozi bandi ati kuki mukoresha ururimi rw'icyongereza cyane. Reka ne kutinda muri iyi forme, ahasigaye njye muri fond cyangwa se ninjire muri substance mu byo babajije. Ikibazo cya mbere bavugaga icya covid
ingaruka gifite ku banyarwanda vis-a-vis cyangwa se by'umwihariko kuba barakase umushahara wa abakozi ba Rwanda Air ndetse harimo n'abapilote. Kagame mu gusubiza yavuze ko dufite ibibazo by'ingutu, covid yabateye ibibazo by'ingutu. Muri ibyo bagomba gufata mesure cyangwa se ingamba zikomeye nk'izafashwe harimo no gukata imishahara y'abantu. Mu byibuke ko atari bo ba mbere bakaswa umushahara, n'abandi bigeze gukata umushahara ndetse baba ministre. Abandi bo bakatwandikira bavuga bati nuko bari yarabavugwa ati ntituzi impamvu ahubwo babitangaza, bati kuko hari abandi tuvugana bavuga ko bababwiye ko umushahara wo kwa kane no kwa gatanu batazawuhembwa ngo uzajya gufasha mu kurwanya covid. None se ntatinze kuri iki kibazo, Kagame ateranya abanyamakuru mu bibazo byose bamubajije, nta hantu nigeze numva hari uwamukonferense amubaza ati none se ko mukata imishahara y'aba bantu mwarangiza mukajya hariya mugasezeranira Afurika yose miliyoni n'amamiliyoni 500, 500 hamwe 500 ahandi, ibyo byo mubihuza mute, muri konsayiringa mute kumva ko abanyarwanda wari umaze hafi imyaka igera kuri 6 ubakata hafi 2 nako 1/3 cy'umushahara wabo ngo bijya mu kigega cyitwa Agaciro, noneho ako kanya ugahita ubafungira umushahara ukavuga ngo nari ko ugiye gufasha ngo ibigo by'ubushakashatsi bya Afurika muri Ethiopia, warangiza bakoze ko bati dufite ibibazo by'ingutu. Ibyo bintu mubihuza mute mwebwe? Ibi byose bikitwa propaganda harya? Muhuza mute ibyo bintu? Dufite ibibazo by'ingutu, amashahara y'abantu igomba gukatwa, warangiza ugafata miliyoni yagahembye amafaranga ndetse kimwe batanafata na 1/10 cyayo ngayo yenda abo bakozi muri bo mwe mu mushahara wabo ba Rwanda Air, kandi ubwo ntabwo mvuze abo bandi bose batavugwa, ukayaha ukajya kuyatera inyoni, dore ko niho nabyita ko abantu bose uri muyaha bakurusha amafaranga, yaba ari Ghana, ari za Chad, ari muri Ethiopia, ari abo bantu bo muri za Namibia, abandi bose bafite amafaranga cyangwa se umutunzi kamere twebwe nk'abanyarwanda tudafite, uretse kwirarira gusa kwa Kagame. Bajya gusohoka gushaka ibyo kurya bakaraswa, abandi bagafungwa, babaha itangazamakuru babaribaza bati nakurya ajya kubaza bati mubayeho mute, leta ibafasha iki, bati ntidushaka ko izi nkuru zumvikana, ahubwo igisubizo kikaba gufunga abanyamakuru. Uwabibajije muri ibyo bibazo 10 byose nta wigeze avuga bwa confront Kagame ngo amaze ati itangazamakuru abanyamakuru bafunzwe. Aho wagerageje kubaza yavuze ati ko hariho abantu bafunzwe bazira yuko batubahiriza izi curfews cyangwa se amategeko yashyizweho yo kubahiriza uyu mukwabo ngo kugira ngo covid idakwirakwizwa. Avuga ati abo twagiye duha twafunguye, abandi turafunga, turongera turafungura, abandi tubaha gasopo ariko birongera, ariko ntabwo ndumva bamanitse, ngo buro ntabwo ari ikibazo, ati ntawe bigeze bamanika. Mu bibazo bindi byose nkuko nababwiye, cyakora nigeze kumva sinzi nagiye bibeshye abwira Albert Rudatsimburwa ngo dear friend, ngo my dear friend, niba yashaka kuvuga Rudatsimburwa nabyo sinabyumvise, niba yaje mu rwego rw'umunyamakuru kuvuga ati ni my dear friend, ariko mu bibazo byose byabajijwe wumvaga ko n'ubundi busanzwe ari ibintu bari bateguye gukora gusa iyo propaganda, kandi niba koko ari n'uwabikoze abigendereye kugira ngo Kagame azapfunuke cyangwa se bimugireho impact, byarayimugize yamugizeho kuko aragaragara nk'umuntu wayishiwe. Reka rero ku bibazo byo ntabwo ndingiye kumubumvishaho gatoya mbere yuko njya ku kibazo cya Nyamvumba, reka tubanze twumve gato ibyo yavuze ku bibazo yagiye abazwa, by'umwihariko ikibazo yabajijwe n'umunyamakuru wa RFI ukorera RFI na Le Monde at the same time cyangwa se icyarimwe, wamubajije ku kibazo cya
Kizito Mihigo, amubaza ati hari ama ONG atandukanye afite impungenge n'uburyo uru rupfu rushobora kuba rudahuye n'uburyo na raporo batanze, bavuga ko bishobora kuba kwiyahura kwe gukemangwa. Kagame aravuga ati icyo kibazo ndashaka ko tugishyira mu bubiko, kubera yuko hari abandi benshi batanze iki gisubizo, mwarababajije batanga ibisubizo ariko ntimwanyuzwe. Nta kinyereka ko namwe ibyo ndi buvuge muri buze kunyurwa, keretse ngo niba umbwiye ko jyewe nimba gusubiza uri bunyurwe, atari ko kubera iyo mpamvu uko nzi ko mutazanyurwa ni hahandi nibyo navuga. Icyo kibazo nifuza ko tutazongera no kukivugaho. Muri make ku bwanjye iyi ni confession y'uko Kagame yishe Kizito, ni nkaho we ubwe yiyemereye ko yishe Kizito cyangwa ko azi ko bamwishe. Icya mbere cyo nuko ibibazo Kagame yaje kuvuga ahangaha avuga ngo ibindi bo byose ngo bagiye babivuga ngo sinzi impamvu kimbaza ngo niba mutaranyuzwe n'ibyandi bavuze ngo nanjye ntacyo navuga ngo mu kibanyure. Mumbabarire mumbwire, uyu si uvuga ko ari umukuru w'igihugu? Siwe muntu wa nyuma ushobora gutanga ibisubizo binyuranye yenda n'ibyo abandi batanze, cyangwa se bakavuga ati nubwo umukuru w'igihugu yabivuze niyo position y'igihugu, cyangwa se bakabiha agaciro yenda karenze ako baha ibyo polisi isanzwe yavuze. Muribaza ko uyu muntu koko uretse ko ari amaraso nyine bamugenda mu mutwe, abizi neza ko ibyo avuga ku ruhande rumwe vuga ati kubisubiramo no kujya kubivuga birandemereye cyane kuko ukuri ndakuzi. None se niki yaje kuvuga ahangaha abandi bantu batigeze bavugaho? Nibura avuge ati hari ikintu kimwe naje gusubiza abantu batashubije. Niki? Ibi bya covid bivugwa na minisitiri wa sante buri munsi, nawe kandi dushobora kwibaza impamvu nabyo biguma biza kuri Twitter mu mandimi z'amahanga, ntibijye mu rurimi mbona ku maradiyo atandukanye mu Kinyarwanda ngo bakore za press conference nk'uko mu bindi bihugu bakora, bagakoresha za Twitter gusa, cyangwa niyo baje bakaza rimwe mu cyumweru. Ni iki yaje kuvuga gishyashya uretse ko yenda yabivuze nk'umukuru w'igihugu? Ibyo yaje kuvuga abandi batigeze bavuga nibi. Niki cyatumye cya Kizito yumvaga adashobora kugira icyo yakivugaho? Reka ntarakomeza tubanze twumve icyo yavuze kuri iyi press conference kuri ibibazo bitandukanye, harimo iby'intambara za Kongo ndibuze kugarukaho mu kanya mumaze kumwumvira, nubwo ari muri rurimi rw'icyongereza ariko mu mwiyumvire, noneho tuze kugaruka tujye ku bindi bisigaye. The area to deal with this problem. Even if the discussion for the last 26 years has always been to deal with this problem, what is even worse is that certain people, I don't know how to call them, who should be actually responsible for dealing with this situation, end up perpetuating the situation. And all these survive on myths, rumors, all kinds of things you find anywhere, including, surprisingly, the experts. There are experts who have been operating in this region for the last 26 years. They tell the same story, sometimes spread the same rumors, another time spread even the same lies, and that
that is what we are now used to for the last 26 years without seeing actually an end, a solution to this problem. Now, why am I saying this? I have heard the same stories you are talking about, you have heard. Let me start with the southern part of eastern Congo. That is Uvira. Nagira ngo mbibutse yuko aha ni ikibazo yabajijwe na Albert Rudatsimburwa aho yamubazaga ku by'intambara zo muri Congo bavuga, ariko yaramubajije intambara zo muri Congo cyane cyane zivugwa muri FDLR, ariko we ahitamo kubanza kumubwira izo muri Sud Kivu, ari ku mpamvu ndibuze kugarukaho mu kanya. Minembwe, Banyamurengeri, that whole region south of Bukavu. I am surprised that you have some of these experts who don't see what is there that is actually supposed to be seen by anyone who is there. But instead they see what is not there. What I mean is, how could somebody be talking about Rwandans or RDF, Rwanda Defense Forces, in that part of the region, because they are not there? And this same person or these people don't see the very things happening there. Through our intelligence collection, which we share, by the way, with those who are even supposed to be dealing with the situation, because we give it to them when we have collected it, so that they can actually do what they are supposed to. Our intelligence collection tells us we have forces from Burundi, government forces operating in that region. We have a number of rebel groups, you can't count them easily, in that situation. They involve Burundi, they involve people from here, those old groups connected with FDLR that kept breaking up into different pieces, and we have those groups that have gone as far south in those areas of Fizi and have been operating in that region, working together with the different Mai groups, and then the other groups from Burundi on both sides fighting each other. It's a cocktail. It's a mess. So I don't know whether people are confusing genuinely or deliberately. The Rwandans that are said to be there and have been there for a long time are these offsprings of FDLR. It's not RDF. These are two different things. There is not a single soldier of RDF that has gone to that territory. Not a single one. I say it with authority. But some NGOs, some journalists are able to see battalions and all kinds of things. But the government of DRC knows the fact, knows that RDF, not a single soldier of RDF is there. They know those. I don't know what MONUSCO says. I don't know what whoever wants to say. So, please, take it from me, there is not a single soldier in that part of the world. Now, you can come to the north. I'll tell you again something that is intriguing, linking to the history of this problem. I mentioned to you that fortunately we have a government in DRC that has come to agree
to work with the region, countries in the region, their neighbors, to try and resolve this problem that has been there for decades. And the government of DRC, the current government, has been very helpful in working with the countries in the region. According to some people, of course, that's not a good thing. The same people who create those stories, like you have in the South. It's not a good thing that the government of DRC would be working with countries, neighboring countries, to deal with this matter, because for some reason it is a problem they want to preserve, so that maybe it stays for another 25 years. I don't know. And that's why they are putting pressure on them by creating these lies and saying, look, there's another group coming. So first they don't talk about other countries. They talk about Rwanda all the time. That's okay. I have no problem with that. Because anyway, we are the ones with the bigger problem to deal with. Now, recently there was a problem in... let me first talk about that collaboration has resulted into, when I told you that we give information to our partners in the region, including UN and others, the information we get about these activities. We have been giving information as well to the government of DRC, and in fact, they started acting on some of the information we gave them because they were also able to verify and see what was growing in the North Kivu, and they started operating against these groups of FDLR, and they have all kinds of names. I don't want to go into that. When they started operations, and based on this information and collaboration you had with them, now the whole thing turns against them again. It's like actually acting against these groups is a crime in itself. And then a dynamic is set up internally to start questioning, harassing the government. They say, I know why do you see this Rwanda which is coming in and doing this. They're not complaining about the presence of FDLR. They're not complaining about the havoc they cause to the people of the DRC. No, they are creating a myth and some kind of monster of RDF having crossed and gone into DRC to carry out operations. Nothing talked about even what they would be operating against if they crossed. Now, recently, you saw the FDLR laid an ambush on this road in areas of Ruchuru. They killed these guys. rero tube tuhagarikiye gatoya gusa kugira ngo banyuremo muri make ibyo mbabarire gatoya nibaza tugize akabazo ka communication ariko bitari buze gutinda banyihanganire ndibaza gakemutse banyuremo muri make ibyo Kagame yaramaze kuvuga muri iki kibazo kirekire mwumva nyine namwe murabizi ikibazo cyabajijwe na Rudatsimburwa kiba cyateguwe ijoro ryashize cyangwa ryakeye ubwo rero nibyo yashaka kuvuga n'ubutumwa yaragamije gukora ari nayo mpamvu yenda ataje ku mwanya wa mbere babanze bajijishe nk'uko bisanzwe ariko mu bumvise umwanya yagihaye n'izo detaye yagiyemo icyo yaragambiriye yikomye amitwe y'aba expert ikora amaraporo kuri basirikare barwanira muri Congo ariko yibanda cyane kuko ngo babona
ngo ibyo babwira babona bagomba kureba atari byo bareba ahubwo ngo bakabona ibidahari ari bo twebwe nka RDF cyangwa nk'u Rwanda, ahubwo bakabona ibidahari, ibihari bakwiriye kureba twaberetse ntibabibone. Ibyo rero nabyo murumva icyo ashaka kuvuga. Ikindi yavugaga ko ngo MONUSCO, ubwo ndabwira ko bamwe batumva ururimi rw'icyongereza kandi ntabwo ndi bujye mu ijambo ku rindi, ati MONUSCO ibyo bavuga byose cyangwa se abandi batanga amaraporo ntimubyiteho, twebwe, ubwo ndaparaphrasing ariko siko yabivuze exactement, ariko niwe yavuga ati sinitaye kumenya ibyo abandi bavuga, genda gira ngo mbabwire ko nta musirikare w'u Rwanda n'umwe, ati kandi umenye ko ari byo bivuze, ati ndabivuga na authority ko nta musirikare w'u Rwanda uri ku butaka bwa Kongo. Ibyo turabizi ku kinyoma kuva kera no kuga muri Gande wasengaga Imana, nawe ubwe barabeshyaga kuva icyo gihe cyose kugeza uyu munsi. Nta na rimwe, buri gihe bavuga ari uko bafashwe mpiri kandi bakaza kwerekanwa, ubwo rero nabo nyine bakazabihakana kandi bafashwe. Ibyo byakabaye biba n'isomo ku basirikare ba Kongo nako b'u Rwanda bajya muri Kongo bagapfira muri Kongo, umukuru w'igihugu adashobora kwemera yuko bahari, mu gihe yenda ejo bundi bikazaba nka kwa kundi babashyingurayo ntibashake no kuvuga n'imyirondoro yabo n'imiryango yabo ntikazamenye uko byagenze. Mwibuke ko cyari igihugu, yari n'umukuru w'igihugu ufite guverinoma, abo basirikare bahembwa n'imisanzu ya leta cyangwa se y'abaturage, ariko akaba ashobora gukora press conference nk'iyi kandi koko amahanga abizi neza yuko icyo kibazo kimaze kuba ingorabahizi kandi kiriho kigera koko mu bice byo hejuru cyangwa se mu nzego zo hejuru nka za ONU na MONUSCO yashyiriweho kugenzura iyo mikorere, ariko akaba ashaka kugira ngo abikine mo politiki, ariko uko byumvikanaga we message yatangaga ari uko bari mu rurimi rw'icyongereza, ari no kuba ari ikibazo ubwacyo ko giteye, biragaragara ko koko afite impungenge z'amaraporo akorwa. Si ibyo gusa ariko yavuze ko yanejejwe nuko noneho yabera muri Kongo hari guverinoma yemeye gukorana n'abandi, bumvikana ku mikoranire ndetse yinubira impamvu abantu ngo bajya bavuga ngo hari imitwe cyangwa nako ngabo z'u Rwanda zijya kurwana muri Kongo ngo zirwanye imitwe ngo idakwiriye, ngo ariko ntibigere bavuga impamvu yenda izo ntambara ziriho cyangwa se n'impamvu barwana, ngo FDLR ntibanayivuge. Ati ibyo ngibyo ntabwo nshobora kubyumva. Naho ngaho rero ngira ngo nsoreze aka gace ka mbere, mu kandi gato Kagame yavuze nabwo reka twumve icyo yavugaga yakomerejeho mu munota umwe gusa. Of RDF having crossed and gone into DRC to carry out operations. Nothing talked about even what they would be operating against if they cross. Now, recently, you saw the FDLR laid an ambush on this road in areas of Ruchuru. Ndagira ngo aho hantu ntituharenge, ngo mu minsi yashize ngo mwarabibonye yuko ngo FDLR ngo yateze ambiscade cyangwa se ambush cyangwa se igico ngo abagarde ba parike. Mumbabare mumbwiye Kagame yabwiwe n'iki koko ko ibyo bintu byakozwe na FDLR? Aha rero niho hakwereka ukuntu Kagame kuko ari bazivamo. Ntabwo bishoboka ko wavuga ngo ambush ibaye ejo bundi, bakavuga ati mu minsi ishize mwabonye ambush iyo FDLR yakoze, wabibwiwe n'iki? Teko wahita uvuga ako kanya ngo FDLR yakoze yateza ambush mu itangazo ryabo nubwo bihakana, ariko tuhere no ku magambo ya Kagame ubwe. Nta kirego kirimo aha ngaha nako kwishinja. Ntabwo ari uko bigenda, cyane cyane nk'umukuru w'igihugu kirana ikindi gihugu, ntabwo ari u Rwanda. Ni ibintu bigomba kuvugwa n'itangazamakuru na guverinoma yo muri Kongo. Niba yaranabivuze rero, we ntabwo bivuga nk'uko yakabivuze. Yenda wavuze uti twumvise ko leta ya Kongo yavuze ngo FDLR niyo yabikoze, ariko uravuze uti mwarabibonye ko yateza ambiscade.
ni ikigaragaza kagame ntabwo ajya yishira. Reka dukomeze twumve aho yasoreje kuri ambiskade avuga ko FDLR yateze abagarde, ariko n'abandi benshi bavuga ko leta y'u Rwanda ishobora kuba iri inyuma yabyo. They killed these guards who work in the Virunga, massive on the DRC side. There was only one mention once and about, some FDLR, some rebels from Rwanda having killed people, and that was it. That's not a big deal. It's not an issue. So they just make a mention it in the passing. It's like... ndagira ngo dusoreze aho ngaho kuri icyo kibazo cya FDLR, ariko noneho ngaruke kuri ku kinyoma Kagame avuze ko nta ngabo ndetse na leta ya Kongo ngo nta muntu n'umwe uvuga ko hari ingabo muri Kongo. Ku kibazo cya FDLR nako cy'ingabo z'u Rwanda muri Kongo, ndagira ngo nako kuri ya reka yenda mbere kuri tangazo ryashyizeho umukono na FDLR, aho bavugaga hamwe na hamwe bazi mbare hamwe na hamwe bavuga ko ingabo z'u Rwanda zifatanya n'iza Kongo mu maoperation yo guhiga FDLR cyangwa se no gukora zindi misiyo ziba zabajyanyamo n'ubucukuzi. Bavuga ko bafatanya na regima y'uwitwa Colonel Sematama Sebachas uyoboye 3411e regima iri Gicanga, uwitwa Museveni Hitimana uyoboye regima y'ibihumbi 308 iri Kibumba, ndetse hakaba na General Gahizi wungirije region militaire opération za region militaire ya region 34, hakaba Colonel Kabahiza Rusimbi nawe akaba ari umuyobozi wungirije wa 34e nako 3409 regiment nayo iri ahitwa Ikahunga. Ibyo ni bike mu byo bavuze yenda cyangwa bazi, ariko bavuga n'ahantu bose bagiye bakorera za operation harimo no gutwika amazu, bagiye batera ibirindiro bimwe na bimwe, ni inkomere zagiye zihasigara, impfu zahabaye z'abana. Ibyo rero biri mu itangazo riri muri nako bikubiye mu itangazo FDL yasinye, bavuga ko banyomoza ibyo Kagame yari amaze kuvuga muri press conference i Kigali, aho yavugaga ko nta ruhare bafite mu bibera muri Kongo. Bavuga bati n'ikimenyimenyi dore ahure. Ntarakomeza ariko hari aho Kagame yavuze ati ntabwo ingabo zacu ziri muri Kongo, ati ndetse no muri Kongo nabo ubwabo barabizi ndetse ntawe ubihakana. Bati ibyo ni ibintu bivugwa n'ama ONG. Ndagira ngo mbumvishe umudepite wo muri Kongo wemeza yuko izo ngabo koko ziri muri Kongo nk'uko bibwirwa n'abazumva. Vraiment désolé, dans tous les groupements, dans tous les groupements du territoire de Ruchuru, dans toutes les chefferies, les cas d'insécurité sont criants. Alors, honorable, vous évoquez qu'il y aurait certains militaires rwandais sur les sols congolais, précisément dans les Ruchuru. Pouvez-vous confirmer cette information et depuis quand? Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Nous représentons le peuple. Et lorsque le peuple nous dit, ici nous avons trouvé des militaires habillés en tenue congolais de FARDC, mais leur commandement c'est dans une langue étrangère. Lorsque la population vous dit, en tout cas nous vivons ici, ces militaires ne sont pas des Congolais. Out here, it goes without.
aho rero akaba ari umudepite wo muri Congo urimo uvuga ko abizi neza ko abasirikari bo muri b'u Rwanda bari muri Congo, ariko ko babivana no ku bantu babahagarariye bababwira bati baravuga indimi z'amahanga ahangaha. Tureka dukomeze tumwumve. Mbabarire gato. Suivi il n'y a pas longtemps, les militaires, les forces étrangères, les forces rwandaises, ougandaises, burundaises et les autres voulaient, ensemble avec les forces congolaises, faire des opérations conjointes. Mais la population congolaise a catégoriquement refusé. Et aujourd'hui, nous sommes déçus de constater que ce qui a été refusé par la population a été dissimulé autrement. Et cela, nous le dénonçons avec la dernière énergie. Alors, cette information liée à la présence de l'armée rwandaise sur les sols congolais, on a suivi même les porte-parole des FRDC au Nord Kivu, qui a démenti cette information. Selon vous, pourquoi la population alerte, vous surtout, Eli, vous représentez cette population, comme vous l'aviez bien souligné, mais de l'autre côté, côté armé, les FARDC arrivent à démentir cette information. Qu'est-ce qui, selon vous, qui se cache derrière cette alerte de la population, également démentie par les FARDC? Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Nous sommes dans ce qu'on appelle la démocratie. On nous dit que nous sommes dans une république démocratique du Congo. Nous sommes donc dans la démocratie. Et dans la démocratie, c'est le peuple qui gouverne. Et donc, lorsque le peuple vous dit ce sont des militaires étrangers, et que quelqu'un se réveille et dit ce ne sont pas des militaires étrangers, et de surcroît, ces militaires que le porte-parole de FARDC dit qu'ils ne sont pas des étrangers, il ces incendies au-delà de 250 maisons. Il les incendie au-delà de 60 dépôts de vivres. Il tue des personnes. Ça signifie que ce porte-parole dit autrement qu'ils sont responsables de ces violations, ce qui est très grave. Or, nous savons très bien, là où le FARDC opère, ils ne font pas ce genre d'exactions. Et donc, nous comprenons notre porte-parole parce qu'il est porte-parole de militaires congolais. Et s'il y a une politique autre qui n'est pas appréciée par les Congolais, nous sommes déçus de les contredire parce que nous parlons au nom du peuple qui nous a envoyés et nous estimons être dans la démocratie. Reka dusoreze ahangaha nagira gusa ngo mbumvishe uyu mudepite wo muri Congo wemeza yuko hari ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo kandi ko amakuru bafite bayavana kuri terrain cyangwa se aho abaturage bari, kandi akaroba batumye ko nabo batitaye ku byo leta cyangwa se ingabo za Congo zihakana ko abo bantu badahari. Tukiri aho ngaho rero nk'uko nari nababwiye, hari ikibazo cyabajijwe Kizito, nako ku kibazo cyabajijwe Kagame kuri Kizito Mihigo, yaje kugisubiza muri ubu buryo, akaba ariho ngira ngo muze kumva Kagame uko yashubije arya iminwa, bisa nkaho ro kwishinja uruhare mu rupfu rwa Kizito. I'm
sorry, that means they will never be satisfied. So I don't think I can satisfy you either. So please, you have to make your mind whether you are satisfied by those who explained it so many times before, or unless you are telling me you'll only be satisfied if I explain it. But if I explain it the same way you have already heard, I'm sure that may add up to not being satisfied again. So can we put that question to rest? uko niko Kagame yashubije ikibazo uko niko Kagame yashubije ikibazo kijyanye n'urupfu rwa Kizito Mihigo. Niba uko atari ukwishinja sinzi ukundi kuntu ushobora kubivuga, kuko atari abantu benshi basobanuye iki kibazo. Niba ari jyewe wenda wagisobanura ukabyumva wambwira, ariko simfite gihamye yuko n'ubundi muri buze kunyurwa n'ibyo mbabwiye. Rero iki kibazo ndagusaba ko kirekeraho ndetse nitwongere no kuzongera kukivugaho. Ibyo rero ni byavuzwe kuri press conference, yenda byinshi ntekereza ko ibindi nta bya covid byakora kuri manganya icyari cyamuzanye hariya kwa kuvuga ibibazo byo muri Kongo. Bigaragara ko ari umurongo yashaka gutanga, ndetse ibindi tukaba tuzabibona mu minsi itari ya kera cyane. Ndagira ngo tujye ku kibazo cya Nyamvumba, ndetse tukaba tuzanakigarukaho no mu minsi iri imbere. Ubushize mu biganiro byacu duteganya kubabwira, ndetse ni kuwa gatanu reka mbonereho umwanya wo kugikorera na publicité, nababwiye ko hari amategeko cyangwa se amabwiriza y'uko abajenero nta wemerewe, nako abasirikare bakuru nta wemerewe gusura mugenzi we muri iki gihe cya covid. Nta musirikare mukuru, cyane cyane ngo amabwiriza akaba ari guhera ku rwego rwa colonel kuzamura kujya mu rugo rw'undi, ntibagomba kuboneka hamwe. Ibyo rero mu gihe byari bigihari nibwo mwabonye inkuru yirukanwa rya Nyamvumba, ndetse atari bugende wenyine. Yirukanwa rya Nyamvumba, mbere y'uko nza kuvuga icyo ibyabaye cyangwa se imiliyasiyo yakorewe uyu munsi, reka mubanze mwumve uko byatangiye. Ndizera ntashidikanya ko mubyibuka ku mwiherero wo ku nshuro ya 17. Ntabwo turi butinde muri ikiganiro ngo nsubizeho byinshi cyane, ariko ndagira ngo mbibutse ibyo Kagame yavuze we na amutunga urutoke. Hari nyuma gato yuko yari amaze kuvuga ko iyo umwiherero utinda gatoya hari abandi ba minisitiri bicayemo hariya batari kugaragaramo. Ati iyo utindaho gatoya hari abandi bamwe batari kuba arahangaho, ko batatu bari bamaze kuva marimo Evode uriya wo mu burezi na Diana Gashumba. Hanyuma aravuga ati uyu munsi urabangutse, ariko iyo utaza kuba uyu munsi ukaba yenda ejo cyangwa ejo bundi hari abandi bari kuba bagiye. Message yari yayitanze, byari byarangiye. Noneho ariko aza kwikontrediza, aravuga ati uyu munsi narawushakaga cyane. Ibyo yenda dushobora kutabigeraho. Ndagira ngo mbibutse ibyo yavuze kuri Nyamvumba ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri, mbere noneho yuko tugaruka ku cyakozwe uyu munsi n'ibigiye gukurikiraho. Munyanganire gato. Dukora n'iki hari ubwo tudasubiramo ibi bintu by'imyitwarire. Hari na rimwe tubuzwa n'iki. Minisita wa Defense na Minisita w'umutekano, wowe ari na Minisita Nyamvumba n'abandi. Hari kesi ihari
nayo irimo na minisita wa health. Urabizi ibintu bijyanye na hospitals, urabizi Patrick, urabizi? Yes. Namwe muraza kujya by'umusubizo. Ubu uyu munsi bagiye kugera, ntabwo nari nzi ko kuri bugere vuba ko nawe ushakaga. Nawushakaga kandi ubu turi mu season aho numva ashaka guhangana n'ibibazo nk'ibi ngibi, kubera ko hashize imyaka umuntu aravuga arasubiramo ibintu mwangiza ni iby'abanyarwanda, ni iby'u Rwanda, ntabwo ari ibyanyu. Abantu bakora ibintu ku giti cyabo, bareba ku giti cyabo. iyo wumva Kagame abwira abantu ngo bakora ibintu ku giti cyabo, birashekeje cyane kubera ko mubizi neza ko nta muntu ukora ibintu ku giti cye birenze Kagame. Ibintu byose guhera kuri ibiro, uburyo ajya mu biro, uburyo agenda rutema ikirere mu mahanga, uburyo afata decision ze ku giti cye zitigeze ziganirwaho, hanyuma akaseka umuntu ngo akora ibintu ku giti cye. Ariko noneho ngaruke kuri Nyamvumba, byonyine guhamagara ngo Patrick, ngo urabizi Patrick, wumve bya biri tujya tuvuga ko generale za Kagame ntacyo zivuze na gatoya, ni nkaho ari nka rasiyo z'ibishyimbo aba yabahaye. Jewe ariko nta nubwo mbabajwe na Kagame ubwe cyangwa na Nyamvumba. Ibi byose twarababuriye, nta muntu n'umwe tutabwiye kuva kera, yewe n'ibyo tutavuze kuri telefone nako no kuri maradiyo n'ahandi barabibonye. Hari bagiye bacirwa amarenga ubwo babonaga umuntu nka Karegeya ahunga igihugu, bakabona Kayumba ahunga, bakabona umuntu nka Karenzi, ba Jacques Nziza. Singiye kuvuga yuko u Rwanda cyangwa se RDF idashobora kugira procedure yayo, ariko hari ibintu bimwe, hari amasinye amwe n'amwe adahisha. Ukareba Karenzi Karake, ukareba Kayonga burya ameze muri ino minsi, ukibuka aho yarari, ukareba Kabarebe. Noneho simvuze Byabagamba, tuzagarukaho ku kiganiro cyacu cyo kuwa kane. Simvuze Rusagara. Abo bantu bari hafi cyane, bari byegera bya hafi ya Kagame. Wowe Nyamvumba, wowe Kazura, wowe Musemakweli, wowe Mupenzi, ibingiraho yarari bajya gusenya ibiraro bye, nawe babwiraga mu biganiro byacu byanjye nakoraga, hatari naha gusa no kwitahuka, mumbwire garanti cyangwa se security musanga mufite ni gihe ishingiye kuki kubyo byose mwa mwarabibonye. Uwabaza Kayonga ahari ubu ngubu uko abayeho, ubu nkawe Kazura wabireba ukavuga ngo biriya ni kubera ari Kayonga, ni ukubera bibaye kuri Nyamvumba, nuko bibaye se kuri abo bandi bose nagiye mvuga. Ibyo ahubwo ni ikimenyetso kikwerekana nawe ururi imbere, urubanza ufite uko rungana. Kandi yarabiberetse. Ubu noneho nka baravuga ngo abantu bavuye Uganda bo arashaka kugira ngo ashimishe ngo abantu baba francophone, ngo bereke yuko bo nta kibazo, kubera ko yenda ashobora kuba ari baharaye, ariko we ni nguri nzira bafite ibyo arimo atagatinga.
n'abo ba francophone bashobora kuba yenda nka ba Kazura cyangwa se abo ba Ruki bo muri special forces cyangwa se bakabandana muri reserve ubu mbona wagiye muri RMA cyangwa se ariyo Rwanda Military Academy na Willy ndetse na ba Patrick Karuretwa abo yenda bakaba bakwibeshya bakavuga bati noneho twebwe turakomeye. Abo nibo bafite ba nyirasenge ba nyina wabo babyara babo ba nyirarume bandi barasirwa ku manywa y'ihangu hariya za Kiziba. Niba none utekereza ko Kagame afite inshuti cyangwa se ari inshuti yawe bumva ko inyungu zawe bazirengera. Imibare afite arayifite ariko ntabwo biratangaje kubona jewe ahangaha nshobora kwicara nkakubwira ni Nyamvumba wowe icyo utabona ni iki ugategereza ko uba imiriye kuri uru rwego. Ndibuka ukuntu bimiriye bagiye kwimiriya Kayonga ubwo yavanga kuri uriya mwanya, noneho bamuhamagara uko kureba bavuze ngo Nyamvumba ngo asubire muri RDF headquarters ngirente niko yanditse ngo agende mu gihe ibindi bigikurikirana decision zindi decision zese no kumukuraho abasirikare bamurinda ariko bagashyiraho abamucunga nk'igisambo uje kumusura wese bamusaka. Ubu agiye gutangira kuba mu bwigunge adashobora kuvugira no kuri telefone nta n'uwazahamagara. Ubu noneho n'inshuti nta n'uzamugenderera n'umwe. Ubu n'abariyete n'abagiye kumuca amazi baramukuraho bamurindaga bashyireho abamucunga bamenye abavugana nabo igihe abyukira igihe aryamiye abamutelefonnye nta hantu azongera gusohoka no mu isoko azaba asabye uruhushya. Kigarutse nkivuga ku bya Kayonga ngarutse ku bya Kayonga nibwo yagiye Kayonga yigeze kujya bamubwiye bati ngwino utange imihoho. Ubwo yasubiraga atanze imihoho we yarakirare nta handi yajyaga sinka kuri yure Nyamvumba ari ministre. Agezeyo n'imodoka baramubwira ati niba ari taxi utega cyangwa se niba uhamagara abantu bakagutwara imodoka urayisiga ahangaha nta n'umushoferi kumubwira ati nakugeze mu rugo yigarure s'il vous plaît. Aratega arataha aho yajyaga ntabwo hari ahantu hagendwa na miles cyangwa se ibirometero 5 barakumutwara bakagarura imodoka ariko humiliation total. Nibyo nabonye mu itangazo ryanditswe na Ngirente bati uhita ujya muri RDF usubireyo. Bya bindi Kagame atajashaka ko bademobilize niwe wenyine wirukankaga ati mu ndemobilize kuko yari general major icyo gihe. Iyo freedom ashaka we nta wundi muntu yayifuriza. Hano ati musubize muri headquarters za gisirikare ajya gukora iki? Yarafite rank ya general full uyuzuye rwose. Kazura agiye kugenda ajye mwicaza ahantu muri salle d'attente amubwira zitegereze Kagame araza guhamagara tumenye icyo bagute ikindi kintu tuguteganyirije kugira ngo bamuhimiriyetinge gusa. Ibindi bijyanye na Nyamvumba tuzabigarukaho ubutaha ariko ibye amakuru dufite nuko atari we wenyine harimo n'abandi bajeneho batandukanye. Mushize nigeze kuvuga muri ibi biganiro byacu hashize hafi ibyumweru nka 3 cyangwa 4 mu kiganiro nakoze cy'uyu munsi kuwa gatanu babwira ko ari abajeneho hari abantu bamwe bashobora kuzahura n'akaga mu minsi iri imbere. Nzabibasubiriramo cyangwa se nzagerageza gusubira mu kiganiro ndebe ko nabakinira kugira ngo mwumve ko nta n'ikintu kiba cyabaye tutabahaye heads up nibura tutababuriye. Ntabwo hashize ibyumweru 3 icyo kiganiro tugikoze cyangwa ngikoze mvuga ko hari n'abashobora guhura n'akaga gakomeye. Mu byumweru 3 yenda Kagame yaravuze ati reka mbanze njijishe babyibagirwe Nyamvumba dore ibyo bamukoreye. Ibyo rero nkuko nabibasezeraniye bushize tuzagaruka ku bintu bya ku bijyanye n'ifungwa ndetse bavuga ko ubu bishoboka ko umugabo wa Mary
nako mu seminari Rosemary mu seminari ashobora kuba yenda we yarafunguwe by'agateganyo mu gihe agikurikiranwa. Nashoboye kubona identite y'uriya Mugisha twavugaga, ni uwitwa Mugisha Jimmy, akaba ari mukuru witwa Hassan Lumumba. uwo rero ngo akaba ari na mubyara wa ba Tom Byabagamba. Ibyo nabyo tuzabigarukaho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha, ariko mu Rwanda birimo biracika kandi ntabwo birangiriye ahangaha, n'ibindi biracyaza. Turacyakomeza rero kubakurikirana amakuru, naho mu biganiro byacu by'ubutaha ku wa kane tuzagaruka tubakorere isesengura rirambuye kuri ibi byose. Mwe kumwe nanjye Jean Paul muri ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba. Ikiganiro cyaje kidasanzwe, ariko byari ngombwa ko tugikora kugira ngo twe kuzategereza ubutaha. Mumbabarire nsubira inyuma gatoya ku kiganiro kijyanye ku byo navugaga ku Burundi, nabyo tuzabigarukaho mu kiganiro cyacu cyo kuwa kane. Ko amakuru acyari vuba cyane ko tuyabonye, ariko muri make nuko Kagame ashobora kuba yarafatiwe mu cyuho, ndetse bishoboka ko ingabo ze ngo zaba zarakubiswe muri Sud Kivu, aho yagiye agasanga atari yiteguye ko ashobora kubakurikirana n'ikibatsi, none ngo akaba yaje kurega Burundi ko buri muri Kongo, kuko yari azi ko agiye kwikorera ibyo yishakiye, yagerayo agakubitwa ambush. Bamwe bakavuga ko hari n'abasirikare ndetse n'ibikoresho bimwe na bimwe by'u Rwanda byashobora kuba byafashwe muri izo operasiyo, akaba ari nayo mpamvu yaje hariya kuza kurega Burundi mu mahanga, avuga ko bari muri Kongo. Ukibaza impamvu avuga ati dufite perezida muri Kongo wemeye gukorana na leta zituranye nawe, none se Burundi we ntibaturanye? Kuki wowe umushimira ko mukorana neza? Kuki perezida Nkurunziza batamushimira ko bakorana neza? Ibyo rero ni iby'ubutaha. Mwakoze kudukurikirana kuri kiganiro, naho ubutaha yewe ubwanjye nzongera kugaruka ku wa kane saa 3 za nimugoroba ku masaha ya New York na Washington ndetse na Boston. Mugire ijoro ryiza aho mugiye kuryama, abandi igitondo cyiza aho bukeye. Mwakoze kubana natwe. Dufata n'urunana bizaba umurageye, abacuruza amoko bayaburira isoko. Urunana rumano, urunana uyo, uya n'igiti kinini kiri ishyamba. Urunana rumano, urunana uyo, uya n'igiti kinini kiri ishyamba. Dufata n'urunana tubitoza bato mu muco karande, tubegere hamwe abashaka intambara